Muraho neza abakunzi ba Disentensi. Uyu munsi tugiye kubagezaho update nshya kandi ishimishije ku mushinga wo kubaka amazu agezweho yo guturamo hano mu murenge wa Remera ahazwi nka Nyabisindu mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ni umushinga ugamije gutuza imiryango irenga 1600 mu buryo bugezweho, ufite igenamigambi ryiza, ibikorwa remezo byuzuye ndetse n'ibikorwa remezo bifasha imibereho myiza y'abaturage. Ariko by'umwihariko muri iyi video ndagaruka cyane ikibuga cy'umupira w'amaguru cyamaze kubakwa neza, ubwatsi bukaba bwaramaze kumera neza, kandi kigaragara nuko kimaze guhabwa isura yacyo ya nyayo y'ikibuga cya kijyambere kigezweho mu biga by'umupira dusanzwe dufite, bitewe nuko ari ubwatsi mu gihe ibindi dusanzwe tumenyereye biri kubakwa cyangwa se biri gukorwa ari bya synthetic. Niba aribwo bwa mbere ugeze kuri iyi channel, bayirukanda subscribe, like no gusangiza iyi video kugira ngo ukomeze ubone amakuru update nshya ku mishinga y'ubwubatsi n'iterambere mu Rwanda. Uyu mushinga uherereye mu murenge wa Remera ahazwi nka Nyabisindu mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, ahantu hari kugenda hahinduka bitewe n'iterambere ryihuse cyane mu bijyanye n'imiturire. Intego nyamukuru y'uyu mushinga ni ugutanga amazu yo guturamo yubatswe ku rwego rwo hejuru, afite ibikorwa remezo bihagije birimo imihanda itunganije neza, amashanyarazi, amazi meza ndetse n'imiyoboro y'amazi y'imvura ndetse n'ahantu ho kwidagadurira. Nk'uko twabivuze, iyo tuvuga gutuza neza mu buryo bugezweho tuba tuvuga umujyi uteguranyije neza, aho buri nzu igira ikibanza cyayo cyateguwe ku buryo bwubahiriza imiturire, igenamigambi ry'imiturire mu mujyi ukeye wa Kigali. Ubu imirimo iri gukorwa cyane muri uyu mushinga ni yo gutunganya ibibanza bya buri nzu, aho hari gusizwa no gushyirwamo ibipimo bigaragaza neza ibikenewe byose kugira ngo ya mazu twavuze ageretse inshuro zigeze kuri 3 azabe ameze neza, kuko ari inzu izaba ituzwamo imiryango myinshi. Rero nibyo biri kwibandwaho hatunganywa ikibanza cya buri nzu, ndetse no gutunganya imihanda y'imbere muri site aho kaburimbo za mbere tayari zagezemo, ndetse n'amatara yo ku mihanda. Nkuko bigaragara cyane, ubu ngubu ibikorwa byinshi biri kwibanda ku gutunganya tere, birimo gusiza ibibanza bizaterekwamo amazu no guca imihanda mito ijya ku bibanza imbere. Abakozi nkuko bigaragara, imashini ziremereye, bose ubona ko ikijyanye no gusiza ubutaka aricyo kiri kwibandwaho kugira ngo habashe kuringanizwa neza aho amazu azubakwa. Ibi ni ingenzi cyane mu gutunganya ibibanza neza mbere yo gutangira kubaka, bituma inyubako zizaza ziba zifite umutekano, zidashobora guhura n'ibibazo by'imyuzure cyangwa ubutaka budakomeye cyangwa kwangizwa n'ibiza bya hato na hato nk'ibyarangwaga hano muri Nyabisindu mbere y'uko uno mushinga utekerezwa. Uyu ni umushinga wateguwe mu buryo bwa modern estate, aho usanga hari igenamigambi rihuriweho, aho amazu atubakwa mu kajagari, ahubwo buri kimwe kigashyirwa aho kigomba kuba. Ikindi kintu cy'ingenzi kibandwaho mu kubaka estate cyangwa se umushinga w'amazu nk'aya ngaya gutuza abantu benshi kitirengagizwa, ni ukubaka ibikorwa remezo by'imyidagaduro, kuko nk'ahangaha muri uyu mushinga harimo ikibuga cy'umupira w'amaguru cyamaze kubakwa. Iki ni ikibuga cyamaze gushyirwamo ubwatsi bwiza, ubona ko bwagize isura, kandi nk'uko mubibona ubwatsi bwarameze neza cyane, bigaragara ko cyamaze igihe kirekire gitegurwa, ukabona ko gisa neza, gifite isura nziza, kuko uburyo gikozwe, yaba ari inzira ziyobora amazi, nta buryo amazi azirekamo mu kibuga, kuko hari inzira z'amazi ziyobora amazi ku buryo amazi rwose azajya atemba, yaba ari amazi aturuka ku mihanda ntago azakigeramo, azajya ahita afatwa na rigore akomeze yerekezwa mu nzira zateguwe, ava mu kibuga ayoboka neza muri za rigore zateguwe ko zajya zitwara y'amazi. Bivuze ko iki kibuga kizaba kimeze neza, n'ubwatsi buri naturel, ntago ari tere synthetique. Bivuze ko ari ahantu heza abana bazajya bitoreza, abana bazajya bakinira umupira bakazamura impano zabo, dore ko hegereye n'ishuri rya primaire rya EP Kibagabaga. Byitezweho ko iki kibuga nuko kizajya gifasha urubyiruko kubona naho rukurikirana no guteza imbere impano zabo, yaba ari abaturage baturiye kano gace, bazaba batuye muri no estate cyangwa se mu mudugudu, kubona aho babasha gukora siporo, dore ko siporo ari kimwe mu byitaweho mu Banyakigali. Ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali ndetse na leta muri rusange bishishikariza abaturage bose kujya bakora siporo. Ibi rero, iki kibuga ni kimwe mu bikorwa remezo bizafasha abaturiye ahantu kubona aho babasha gukora siporo, bakananura imibiri, bakaruhura ubwonko, bakamererwa neza, ndetse kandi bikaba biri mu bimwe biteza ubusabane hagati y'abaturage, ku buryo bituma abaturage babaho mu mutekano bishimanye, bitewe n'uko baruhuye mu bwonko, stress zagiye, bitewe n'uko siporo yabafashije kumererwa neza. Kuko iki si ikibuga gusa, ahubwo ni igice cy'iterambere rirambye ritekereza ku mibereho myiza y'abaturage. Iyo estate ifite ibikorwa by'imyidagaduro nko gukinira hamwe, bigabanya ibyago by'ubwigunge no kubura aho abana bakinira.
Uyu mushinga uzahindura isura y'aka gace ka Nyabisindu dore ko wajyanishijwe no gutunganya iki gice n'ubundi uzamuka igice cya Remera uzamuka ugana Kimironko, imihanda yashyizwemo ibindi bikorwa remezo bitandukanye, abari isoko, aka gace ka Nyagatovu umanuka n'ubundi werekeza hano Nyabisindu. Ubona ko hatunganyijwe imihanda ya kaburimbo yashyizwemo myinshi ndetse n'ibyo bikorwa remezo by'isoko. Ubona ko ari ibintu biri guhindura isura y'iki gice, byakubitira wowe n'ahangaha Nyabisindu ari guhindurwa dore ko ari ahantu hasi utwo dusozi twose yaba aho ngaho za Nyagatovu, Kibagabaga, Nyarutarama hose haba hitegeye. Bivuze ko guhindura ahangaha Nyabisindu ari igice cyari gisigaye kuba ari kuvugururwa, hari kubakwa, hagiye gutunganywa, ari mu bimwe bigiye gutuma kano gace gahindura isura. Bityo aya mazu azubakwa mu buryo bugezweho, hubahirizwa ibipimo by'ubwubatsi n'amabwiriza y'imijyi. Ibi bizafasha kugira umutekano w'inyubako, birinda ibiza, ibindi byose byatuma ubuzima bw'abantu bahatuye bujya mu kaga, ndetse kandi bizafasha kugira isuku n'isura nziza y'umujyi. Bitewe n'aho uzaba uri hose uzajya ubona ko aka gace gafite isura nziza, gasa neza, bitewe n'amazu agiye kubakwamo. Hano amazu agiye kubakwamo uburyo asa neza, uburyo umudugudu watunganyijwe, iyo mihanda yose nk'uko muri koroni izaba irimo, n'amazu zaba arimo, ndetse byakongera na greening, amajaride azashyirwamo n'ibindi byiza byose byo kurimbisha ahantu. Ukabona ko hari ahantu hazaba hitegeye hasa neza, bityo kuzamura agaciro k'ubutaka muri aka gace bizahita byigaragaza bitewe n'ubwiza ndetse n'agaciro k'izindi karitsiye zegeranye naho, nk'uko twavugaga yaba ari hakurya za Kibagabaga, Nyarutarama n'ahandi hatandukanye. Bityo abashoramari bakaba bahaza bakahatera amatako, bakaba bahashora imari mu buryo butandukanye, mu bikorwa bitandukanye. Ibyo byose bikazamura imibereho myiza, ndetse n'abahaturiye bose bakabasha kubona aho bakorera, bakabasha kubona ibibafasha mu buzima bwa buri munsi. Kuko iyo habayeho estate nk'ingi iteguwe neza, agace kose karazamuka mu iterambere ry'abahatuye, rikazamurana n'ibikorwa remezo bihashyirwa bitandukanye, byose bigenda bizanwa yaba ari leta ndetse n'abashoramari batandukanye. Byose ariko bituruka ku bikorwa remezo biba byahashyizwe, nk'uko muri uno mushinga wa Nyabisindu hazashyirwamo n'ibindi bikorwa remezo bitandukanye. Usibye imihanda twavugaga cyangwa se amatara yo ku mihanda, n'ibindi bikorwa remezo bizagenda bishyirwamo, byose biza bijyana bikurikiye uno mushinga wo kubaka ino estate cyangwa se uno mudugudu. Muri rusange umushinga wo kubaka amazu agezweho hano Nyabisindu muri Gasabo ni intambwe ikomeye mu guteza imbere imiturire itekanye kandi itunganijwe, nk'uko umujyi ufiteho gahunda yo guhindura imiturire mu mujyi wa Kigali, dore ko nk'uko byatangiye kuri Mazi bikaba bigeze hano Nyabisindu muri Gasabo, hakaba ari na gahunda y'uko bizakomereza muri Gatenga mu karere ka Kicukiro. Bityo buri karere kose tugize umujyi wa Kigali kakaba gafite ahantu h'icyitegererezo, ahantu hahinduriwe imiturire, hafashijwe cyangwa se kugabanya imiturire y'akajagari mu mujyi wa Kigali. Ibi byose bikaba ari ibyo kuzana isura no guhindura ubwiza bw'umujyi wa Kigali, ndetse no gutura neza mu mujyi wa Kigali. Mu gihe ahazubakwa amazu hakiri gutunganywa, ariko ikibuga cy'umupira cyo nk'uko mwayibonye cyamaze kuzura, kikaba kimeze neza kuko ubwatsi bumaze gufata. Ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko uyu mushinga uteguwe neza kandi ufite icyerekezo cy'igihe kirekire. Ese wowe waba ubitekerezaho iki? Ese utekereza ko estate nk'izi arizo zizakemura ikibazo cy'imiturire mu mujyi wa Kigali? Andika igitekerezo cyawe hasi muri comment, ubwo nidukomeze tuganire muri comment section. Niba ukunda amakuru ajyanye n'imishinga y'ubwubatsi n'iterambere mu Rwanda, kanda subscribe kuri The Sentence, ukande like, usangize iyi video. Turacyakomeza kubagezaho amakuru nk'aya ngaya kandi yizewe. Ibindi byose naho utaha. Bye bye, ciao ciao, murakoze cyane.